Ukunda uko wangize. Reba, naracupiye, narakobanye, nabaye nk'agakecuru kandi mfite imyaka 18. Mwabigogi mwe, murambwira ngo mbahe akazi, murabona batanyirukanye. Nanjye niyo mpamvu napakiye ibyanjye. Ibyiwe kandi yaravuze ngo mwakira igikapu harimo amafaranga. Harimo imyenda y'ibyaha. Ahubwo nawe ndagunzi, wabonye narakwihoreye, naricecekeye. Ubu nahuruza abaturage bose bo muri karitsiye bakamenya ibyawe, ukunda utaha saa 7 z'ijoro. Wowe biteze ko uhagaze aho ngaho? Ngera nirebe. Mabuja, urongeye uragiye nanone koko. Ugenda igitondo ukagaruka igicuku, buri munsi, buri munsi. Ibi bintu umajije kubirambirwa. Basi ushaka uzagenda ugweyo, ariko usige wambaye. Nushaka uzagereyo upfe. Ariko ubundi uba muzima muri uwo mutwe wawe? Hari ikintu cyawe njyanye? None se kuva nava mu cyaro ndiye kangahe koko? None se niba ndi umukozi, ntabwo mfite uburenganzira bwo kurya? Nzabaho gute se? Buri munsi uragenda ukaza wahaze, wariye amanyama, uri gutura umube w'inyama n'inzoga. Nateka ubugari n'ibishyimbo, nabyo ukanga kubijyaho. Ubu se biheruka hehe? Noneho mpfa kubizana bose, ntabwo mve kubusonga mburiraho. Mbabarira. Ni papa, ni byiza, ni byiza. Ko wicaye imbere y'urugo rwanjye nyine, bimeze bite? Ndi kumwe na papa. Uyu ni papa wanje. Mubwire. Uyu ni papa wanje, turi muri ya gahunda. Nyimubwire nawe. Ubu wagiye uba umuntu w'umugabo, ufite ubwoba bw'iki? None se wowe utari kubivuga kandi uri papa wanje? Wibye? None se wowe wibye? Mubwiye. Murashaka iki hano? Mwivuze iki? Kuba iki muciye imbere y'umuryango wanjye uvuze iki? Wivunika. Wivunika cyane, patiro, patiro. Patiro, patoro. Pasitoro. Jya wubaha nyine. Nari ngize ugiye kuvuga ipataro. Urabona? Patiro. Uyu mwana namwigishije kubaha. Inzara ndagiye kuzandura muri uru rugo pe. Cyangwa se unjakira akazi abo bantu batameze, badafite umutima gw'ingona ng'urwawe. Wavuye iwanyu se nje kukugaburira? Wavuye iwanyu nje kukugaburira? Wese wagiye wihahira ugateka. Ngo mbemba, mbemba. Ngo uhembe iki? Kandi mabuja, ufite umutima ng'ugw'indaya pe. Indaya nizo zitwaraga gutya. Kararuganya cyangwa uraruhinga. Kandi maze kabiri nta gukora muri ayo matama yawe, niyo mpamvu umaze kumenyera. Umaze kabiri waje ari gutya usa, waje ari gutya usara. Nasaga neza mbere ngiba mu cyaro, kuko nararyaga ngafigiza. None hano ndonjaga, ndakindu kiri mu nzu. Uragenda ukagaruka uhaze, nduhahe. Mba mpaze si byo wampaye. Iyo ugira amahirwe ngo ukabyara nduba ingumba, ubu mba ndi gusangira n'umwana wawe. Ni umusore mwiza w'igikundiro. Cyane. Ni umwana wubaha abantu ku buryo abatunganya. Mugwisha ku ngingo, kuko ubu ngubu uvuye mu rugo ngiye mu kazi. Sinzi ikintu ushaka kuvuga. Ingingo y'igice kese. Ko wagiye, ingingo ni ikintu ushaka. Nose wowe ko utari kuyigwishaho ngo uyimubwire? Umva rata. Yego ra, ingorata. Cyana twebwe twabonye wubakisha, twari tuje ngo uduhe akazi. Akazi. Urashaka? Akazi. Akazi nje na papa ko kubaka. Si nizo. Uyu ni papa. Uyu ni umwana nabyara, mwagiye nyina we ndamutera. Nawe mumubwira byinshi, dushaka akazi. Ibyo by'inda arabikubajije, iyi ngorata. Urazi ko mwabonye nubakisha? Muzi ko mfite ishansi hakurya hakuno, wenda nanjye ndi kubakisha amazu. Ubwo ubwo mushoboye iki? Yewe. Ibi ni iki mushoboye? Yewe. Adushoboye. Yewe. Arubakaga. Yewe, nzi byinshi. Papa, niwe wubatse n'ahandi kwa Kabuga ino hirya. Wibeshye, kwa Kabuga iriya nzu njye nayubaka. Wubatse kwa Mutangana. Ye. Kwa Mutangana. Umva rata, duha akazi pe, turakwinginze. Okay. Ngiye mu kazi. Yego. Aho muri murazi. Yego. Muze kwa mbere gitaha nimugoroba. Twatwaga dutungwa turi ku giti. Eh, Kuko twari Muze n'ibipapuro bigaragaza ko akazi Inzara. mwakoze. Ibipapuro. Bigaragaza aho mwakoze. Ibiretse wakigoryi, njye mfite ibipapuro. Natwe twebwe twize imyuga, tumaze kumenya imyuga duhita tumenya kubaka. Wubashije iki wowe? Njye nduriraga, iyo papa yuriye mbere nduriraga inyuma ye, nkamujyanira isima. Rero kababwira, sibyo? Witwa? Byamamare. Ibiki? Byamamare. Yitwa Yamamare, ubivuga ubwira umukiriya. Yamamare. Papa wawe yitwa? Rwabukwisi. Witwa? Rwabukwisi. Witwa Rwabukwisi. Fata umuhungu wawe mugende uze kwikigema. Buratwaje iki koko mana koko? Genda batunga, genda bazi. Abaji ko tuzi ko babaga neza, ko bagiraga imitima myiza, ngo bazi kuducagikiza tugeza ku uwo munsi. Oya, ariko wivuga tube tugiye. Yego, sawa, ndari. Reba, uri Aje, sawa, ndari. Iki? Ndarahira imbere y'Imana wabayakiye Mungu, uramuka mwinjira muri inzu ndabahitana. Ku izina ry'Imana mbure mama from uyu munota. Tere uri umaze kumenyera, ningira ukubwira ngo ndi ingumba. Neza ari ubwo ubyaraga amabure, ari ubwo ubyaraga nubwo nda mugabo ufite buriya wabirara koko. Ukagaburirwa ibisiga, ubundi ibyo birakureba. Waje hano uje kungenzura, waje hano uze kungenzura, nicyo kibyutse mu gitondo uhagarara aho ngaho urabura gukora ibyo ukora. None se wambayira ngamenya ngo ndanariye, cyangwa ukambitike ngisubirira mu cyaro ngajya nko kurya ibyo bijumba? Wambayira cyangwa se ukandangira n'akandi kazi ahandi hantu ho batekaga, ko ni wowe udatekaga. Ibintu ndona bivamo pe. Noneho ibintu birahindutse, uburenganzira bwanjye ndabuzi. Ngiye kuja kwa mudugudu niba udashaka kumbemba ngo nitahire, umbahire njye. Njya mva hano nakuziritse se? Wafashe inzira ukagenda, wafashe inzira ukagenda. Mbaga amafaranga ganjye. Amafaranga y'iki? Ariko mana we, njyewe mfata amafaranga nyaguye, uba wakoze iki? Uba wakoze iki? Mabuja, mabuja, ndurukura kuntu njuriraga ngahantu njyamaga, ndago mbishuraga, ndongumeseraga n'amakariso, ndongumeseraga ibintu byose. Si cyo waje uje gukora se? None kutambemba nyine nje Guhemba iki? Ndakubwiye ngo mbereza ganje nigende. Ariko mana, kubera ko kubana n'indaya n'umuntu w'umumabuja umeze Winduhira nk'indaya. mu matwi, tere. Mabuja wanje rwose umeze Winduhira mu nk'indaya matwi. pe. Ndongega ruswa, umeze nk'indaya mbi nayo ifite Wese nturi umutima umukobwa w'ingorane. uri kurenda unsaba ibyo kurya, wajya ukajya kurayo ukabibona. Mwinjire, ni karibu, mwinjire, nzakwinjira mbere. Injira, injira, ariko ni wowe mukuru, si wowe wambanjirije. Nzakwinjira mbere. Yinjire. Winjire, nta kibazo. Ninjire bakore. Yinjire. Yabyemeye, yabyemeye. Yinjira nyine jyamo. Rata Haji umuntu mwiza, aba Haji mubaga abantu beza cyane. Gerageje kureba uwinjira gusa mbere kidogo. Yinjira. Kureba ngo Yinjire, ninjire. Gerageje kureba uwinjira gusa. Guca yabyemeye, aba Haji bagiraga umutima mwiza pa. Yawakinjiye mwa uri mwiza mwana wanjye, injira, injira mama dede. Ninjire njyewe, ninjire. Aba Haji ni aba Ibeshya papa. Aba Haji ko babaga neza koko mwana. Kumuhambirwa. Haji we. Shaka karibu. Tujye mu nzu. Icazwa hasi ku mbaga. Bajo bajo, ubona uno muhaji yoroshe. Haji. Ubona uno muhaji yoroshe. Akusiko mureba mugasanga ubwenge bwanjye bamusiriye. Oya pe. Waraketse mbere icyo mushaka. Yemwe bwaba buri mu Simushaka akazi. Yego, agiye kukaduha, ni umuntu mwiza nubwo we. Rero kababwira, uru rugo ni urwanyu, ahangana ntabwo ari kwa mukunda wawe, sibyo? Uko murasikia? Ya, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ahangana ntabwo ari kwa nde? Ndiyo sana. Aha ntabwo ari kwa mukunda Kwa wawe. mukunda abantu. Rero ugiye kubereka icyo mwaje mushaka. Reka nitabe. Wa muntu ugufitiye bya bitari 300. Aramukundi umuntu wagurutse, ndahira akiya Mungu, ndamunyara mu maso ahita abimubona. Ata mwana we, mwana watabajya biza. Aya mabuye kuri murabona hano yose, aya mabuye mubona hano ari gutyo muyabona, mugiye kuyatura mu minota 30 mumwishyuza. Haguruka utore amabuye wamwirindire. Vuba vuba vuba, urari soni rwego ngo muraza gukina aha ngaha, aha ngaha mukeka ko hakurikije izindi nkuru z'abasaza. Aha kababwa ari icyiciro mugomba kumenya vuba vuba, mutamugera hari inyuma kuri piriyanse. Garuka, garuka mwese, mwese mwese. Soni reba, uru rugo ndarwubatse ku mbaraga zanjye ntaremera. Ninde se wanyemera n'ukuntu uko wangize? Reba, naracupiye, narakobanye, nabaye nk'agakecuru kandi mfite imyaka 18. Ngo cumi n'ingahe? Ubu we niyo sura yawe, wowe wambwiye ko wabayemo mu ntambara yo mu iteme, wowe ufite imyaka 18. Reba uko gasa, gafite imyaka 18. Mabuja, njyewe waranyangize, niyo mpamvu nacupiye meze nk'umukecuru kandi ndi muto. Were gushaka kumbandira ngo uvuge ngo navutse mu ndambara yo mu giteme, ndoya ndago wari uriho, urumva? Nanjye ndago nari mbari, nuko numvaga bari kugamba ngo mu giteme. Uramutse rero wibeshe gato kidogo ukambwira ngo unyirukanye utambebye, nakujana no kuno mva no mu nzego zo hejuru nakugezayo. Ariko ubundi usibye kubyuka unyiha tere, amazi woga hano urayagura, uburiri uryama hano urabwishyura, ibyo biryo iyo byabonetse ntabwo urya. Ariko ubu ubwondo bwa buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi, ngo njye ubwondo n'agasupu k'ubunyobwa kadafite hepfo na ruguru, kadafite n'itomati, kadafite n'igitunguru, nibyo biryo by'urukunjurira. Ibyo bavuga ngo ni ibiryo nyabaki, ibiryo nabyo bimbaga wabiciriyemo ukipfa kubumbereza. Basi mbujye mmenye ngo ndanaburiye, ndomaze kabiri ndajya ngaho uri mu ndu nyabaki. Kubunyoza no kubumba amavuta go kwisiga ni inshingano zawe, kuko wanguye mu cyaro nari mbayeho neza. Ariko tere, wari uzi n'ikindi? Maze kuguhaga, fata inzira ugende. Njyewe ngo unyirukana? Ndo wanyirukana Tereza, umwana w'umugoye wo kugira unyirukane, ndanubwo nagusiga uri muzima niba utanabizi. Ariko tere, uzi ko dushobora kuba tubana utanze? Ahubwo nawe ndagunzi, wabonye narakwihoreye, naricecekeye. Ubu nahuruza abaturage bose bo muri karitsiye bakamenya ibyawe, ukuntu utaha saa 7 z'ijoro utanye n'abagabo barindwi mu ijoro, ngakwihanganira ukanga no kumbayira. Hano se ni iwawe mba ndi gutaha? Niba ari iwawe. Hano ni iwawe mba ndi gutaha? Hano ni iwawe mba ndi gutaha? Nyishyura rero. Ndavuze ngo sohoka. Ndaho ngiye. Navuze ngo genda. Nyishyura, nyishyura, nyishyura ganje, uje no Navuze ngo kundegera, uje no kundegera ya Kigali ndayonze. Ubwo rero nawe ngo uba i Kigali, utuzi kwenda kukugwaho utwa n'iwacu n'abandi biberaga iwacu mu cyaro, twiriraga amateke, tukirira n'ibijumba, ugasanga turakomeye, wagukoraho wahirima. Ubu Tere! iyo wigereshejwe ahantu bagira ngo uri umuntu, Tere! kumbura dayimoni yigendera. Navuze ngo jya gufata ibintu byawe ugende. Ntabyo Ako mfashe. hari ikintu wigeze Banza uzana? unyishyure. Ndavuze ngo genda. Banza unyishyure. Ndavuze ngo genda, nanjye nkwishyuza ibyo maze kuguha. Wowe Nkwishyuza ibyo maze kuguha. Wambaye iki? Ndegera ndahe umbe n'amafaranga ganjye ngo Ni nakore. ukuri kw'Imana, singutegera kandi ntundarira mu nzu. Sawa. Ibyo Kabika b'inyamunga barindaga imbwa itangomba mu nzu. Ni ukuri kw'Imana, niwinjira muri ino nzu nanjye ndamenya ko ndi ikigoryi. Ngaha reka turebe mpereza ganje mabuja, ndambiwe uburaya bwawe uri kungwaho buri kanya, buri kanya uri kungwa hejuru, uri kungwa mu mutwe n'amasufu kazi uyafashe mu ndoki. Ubwo byose ndora bicecetse. Kararugari. Ndora Uburaya bicecetse. ngukorera iwanjye mu nzu yanjye, urimo urumva? Mu nzu yanjye urayinyishyurira, wowe urayinyishyurira. Kishyurirwa irimbi ryawe kazi. Ninjye uri kubwira kandi mana yise nagukora mu matama ukajya kundegera rimwe. Njye Tereza ndondi nyibyuma ibyamara bihari ngo ni ukuri mabuja, ubu nagupangira n'ubundi ndagikubaha ndageza. Nagupangira rero ngaho nkwereke. Se pima, pima ngo Ngaho ugira icyo umva. Nakubwiye ngo dutambenge, ariko nanjye mvuga ngo nagusunitse ngugeze ku gisongo. Sibone mu nzu yanjye. Mbereza ganje, mbereza ganje. Ntayo nguhaye. Ngaho kabi kabi. Ntayo nguhaye, mvira n'imbere y'umuryango. Ndaho mvuye. Mvira imbere y'umuryango tere. Ni ukuri kw'Imana, njyewe inda yakubyaye iyo ngewe menya nkayitera. Ariko koragura mwenye inda yabyaye ari wowe wateye inda mama, gaza wowe wabyajije mama, iyo udatera inda njemba ndiwe ko wari ubyishimiye kuyitera. Uretse kugenda utadusuhuje mawe, none se? None iki ngenda kuzi? Njyewe Uranzi? Erega ntabwo ari ngombwa ngo umenye. Njyewe So ntabwo ari wagiye ngombwa ngo ugira umenye umutima papa. mwiza. Ntabwo ja urabona ibyo turagukeneye cyane Cyane. kurusha uko Imana iba inadukeneye. Cyane. Ko rero burya i Kigali yabaga y'abantu b'abasazi gusa, ngize uriya mugore uriya umeze nk'idayimoni, mbuye namwe bameze nk'amajini, murambaza iki njye? Ndabazi. Twebwe tujyana uduha akazi ko kugukubitira uwo muntu, sibyo mwana? Njyewe twe turamukubita duhita uhita uduha amafaranga. Ngenda usha n'uyu nguyu kurwana kandi ari umusore. Papa waragwanaga rero. Ndarwana, ndakubita. Nica. Reka Oya, mwisakuriza ni mabuja. Muze, reka kunsakuriza, uri kunyumva? Kunyumva. Reka kunsakuriza, iki gikapu mbetse cyuzuyemo amafaranga udatuma. Uri kujya he? Muze mwavaho mwamarine mwe. Oya rwose mabuja, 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 ni ukuri turishimye kuba tukubonye, turagukunda cyane, ufite umutima Umutima mwiza. Gusa nabiki ni ukuri kw'Imana kuva naba Usanga uri marayika. Oya, winkubitira Wa umwana. marine we. Eh? Njyewe iwacu ni muri Cyanza, ngo nariye ibijumba nabakubita bikabarenga, njyewe ndakomeye. Pa nawe wamukoraho uko. Reka kubangamira mabuja, mabuja. Yewe we! Oya, ariko duha akazi, duha akazi, ni ukuri. Duha akazi. Mabuja. Duha akazi. Umva nyine. Duha akazi. Asuye nguyu uri gukubitana imigeri z'inyuma nginga. Mwana we, mabuja. Mwabigwaga imwe, murambwira ngo mbahe akazi, murabona batanyirukanye, nanjye niyo mpamvu napakiye ibyanjye. Ibyiwe. Ibyiwe. Kandi yaravuze ngo mwakira igikapu harimo amafaranga. Harimo imyenda y'ibyaha.